Nitwa Ingabire Grace, mfite imyaka 20, ndi umwe mu bahatanira ikamba rya Miss Supranation Rwanda. Kuntora ni ukujya handikirwa ubutumwa bugufi, ukandikamo 16, ukohereza kuri 7333. Icya mbere cyatumye nifuza kwitabira Miss Supranation ni uko zari inzozi zanjye, nibyo hanini nashakaga kugera ku nzozi zanjye. Usanzwe ntangira ubwoba, nta n'umwe rwose ndukunda turi ku rwego rumwe, ijana ku ijana. Ko nshoboye, ko njuje ibisabwa, kandi ko niteguye kubahiriza inshingano nzahabwa zose. Miliyoni izamfasha ku mushinga wanjye, ku nzozi zanjye nifuza kugeraho. Inzozi zanjye zari ukwiga nkagera kure hashoboka. Uyu munsi ndateganya gutangira kaminuza. Umushinga wari uwo gufasha, nkunda gufasha. Nifuzaga kuzagufasha ariko bitari ibya nonaha, gufasha iby'ubu ngubu n'iby'ahazaza. Numvaga mfite inzozi zo kuzafasha abana badafite ikibazo cyo kutabona amafaranga y'ishuri, mbonye ubushobozi niyo byaba umwana umwe cyangwa babiri nabafasha bakiga, kuko nibyo byabagirira akamaro uyu munsi n'ahazaza habo. Ngiriwe amahirwe nkegukana ikamba nkajya muri Pologne, nakitwara neza kuko nizo nzozi zanjye, nicyo gituma ndi hano muri iri rushanwa. Nakitwara neza, nakurikiza ibisabwa byose kugira ngo ntware iryo kamba. Ubusanzwe leta kuri njye nitwe ni abantu. Icya mbere ni uko twakwishakamo ibisubizo natwe, nk'uko kwishakamo ibisubizo ni ikintu kitari gishyashya kuri twe nk'Abanyarwanda. Habayeho ubwo bukangurambaga cyangwa se inyigisho, haba kuri abo bangavu cyangwa se abo bafite abo bangavu mu nshingano, ari abarezi babarera bababyaye, ari n'abandi barezi. Numva habaye ubukangurambaga ku mpande zombi. Icyo nawubwira ni uguhindura imyumvire, akamenya aho isi igeze, akamenya akamaro k'umwana. Biba bitangaje kuba uri umubyeyi ukaba udafite urwo rukundo rw'uwo mwana, kandi uzi neza icyo kuba umubyeyi ari cyo. Icyo namubwira ni uguhindura imyumvire. Akamaro k'amarushanwa y'ubwiza gatuma ugaragaza uwo uri we, gatuma ugaragaza icyo ushaka, ndetse gatuma ushyigikirwa muri icyo ushaka kugeraho. Icya kabiri ko gatuma kagufungurira amarushanwa y'ubwiza gufungurira imiryango, akuvana ku rwego rumwe akakugeza ku rundi. Bikini ya Made in Rwanda ni igitekerezo cyiza, kuko ni ukwishakamo ibisubizo nk'Abanyarwanda. Iyo dukoze ikintu cyacu kiba kigomba gushyigikirwa, tukagitera imbaraga natwe Abanyarwanda, ko nta wundi uzava hanze ngo aze adushyigikire. Umwihariko w'ubuhari, umwihariko wa mbere ni ukuba uwo uri we, ni ukuba uwo ndi we. Ntinshaka kwigana abandi. Ubundi ni icyizere n'ubushobozi bw'imitekerereze yanjye. Impano mfite yihariye niyiziho cyangwa se n'abandi banziho ni ukubyina. Niyerekanaga mu marushanwa yaberaga ku bigo by'amashuri nkiga muri segonderi. Murakoze.